Rekano ngiye nguhe ikaze gukurikiye umutako TV nizera kumeze neza mu bice bye bitandukanye utureberamo abarundi turabasuhuje abagane turabasuhuje abantu bari mu Japan mu Budage muradukunda cyane twamaje kumenya ko mudukunda cyane of course nitwa Isaac manager komanza kore subscribe like share na comment irya mu nguni harimo akantu gafite akazogiye nubwo kano karazana amatwi kaga no hejuru yango tumara gukora inkuru uhita uyibona buri kanya imbere yanje arimo abastare bajye batandukanye hari icyamamare nazanye ngo muno munango wa Norese noneho nimba ari muno munango wa King James nazanye nimba ari muno munango noneho wa Shehe nde nashaze kuvuga nanye mira ndaza kumuvuga abasore bateguye ndahere buryo bwanjye reka nkwikase yagufata nabe yego turabashimiye ko mwadutumiye turishimye cyane nyine ko baje ni abastare batandukanye urazamura ijwi utubwire witwa nde mu rusange yego amazina yanjye nitwa Mutesa Eric nkaba nkora hano muri ino restaurant yitwa Arman Coffee House yego nkaba ndi umubarista nkora ibintu by'amakawa juice ibyayi ibintu bitandukanye ariko hano turi muri Arman Coffee ngewe nzi byinshi byabo byiza nkawe umuntu noneho uhahora buri munsi basangiza buri kimwe cyose ku kindi ibyo mufite kugira ngo bajye babasha kugira gute kuhaza nanabarangire neza kabisa hano kuri Arman tugira ibintu byinshi bitandukanye kandi byiza mu bijyanye nk'ibyo kurya dufite umuceri mwiza witwa biryani uri mu moko atandukanye hari chicken biryani hakaba beef biryani na fish biryani hakaba urumva bari inkoko abari amafi amasteak amabaga amapotage ameze neza mu gitondo umuntu uba waraye muri hangover akaza akagafata kumva ameze neza twagera mu byo kunywa tuba dufite ikawa bita cappuccino yego iyo bari ikawa nziza cyane tukagira cafe latte tukagira ama black coffee regular coffee amasino tukajya mu byo kunywa bikonje tukagira cocktail juice tukagira ama smoothie tukagira ama milkshake ibintu byinshi bitandukanye ibyo kurya ni nk'uko n'amasamake n'ibyo cyane rwose n'amatirapia y'abana bahari akaranze neza cyane twibutse ko Arman Coffee iri imbere y'umusigiti wa Natarakome kuri Al-Fatiha ujya mu mujyi ni hafi y'icyapa cya taxi ku muhanda ugana mu Kiyovu wanyura munsi y'umusigiti y'ukatimira mu musigiti wa Natarakome utibona ahantu hose wanyura irahari handitseho Arman Coffee hirya turi kumwe n'umutipe ufite inyinya abatipe bafite inyinya ngende bati amahoro bro I'm going to go to the coffee. Abarimo gusetsa no gusesereza
Mani ni muka tujana Tuguha ikaza kumutakoti Sawa yesa shimu Tukwa kusuja chani Witkwande ni mwono chini Jaga salamu aleko Walekumu salamu aturawa Witkwande mwono chini Ya di tukwa gati ngabo Ya mwona mwonsi mwuri chivo mwumuhehe sochi mwuri nyamonsi Mwamovi meshi chane Na jena andika kumastori Mwichi jowu Kuchichinu rumu yehesi, dusangize, ubuhehesi bwawe na filimi mu buzima busanzwe, uba wigisha iki cyane mu buzima busanzwe rumu yehesi Ako ndakwiyama imari, ye nakubwiye ko nyina ndumu yehesi Ukina rumu yehesi Ye ntuzarepfa ariko, ye nakubwiye ko Tureka komedi, nzaguza ariko komedi yewe n'iwacu Dore no muvandimwe mu minsi iri imbere baratangira kumubona Ubu ukinye ewana kabisa ariko ntabwo nakubwiye mwe, nakubwiye ko ndi inshuti y'umu yehesi Sinzi impamvu Uri inshuti mu inshuti mu Yende mimi na wizi kwenye kwenye chini inzi zai shuru kuhimbirimbi changu sevi tu sio kichigano chata ni mavan ijayo marafu kacha ni manamu gira ni changu sevi jiri kumobgira inchuti mbi wa zir kwenye zizi changu yende mbi wazir kwenye zizi apa na yende mbi ujui zir kwenye zizi zangu vikundi yuzir sehindi inzizi yuzir sehindi Inzizi iziritseho imbi ya yindi mbi ishobora kuba nziza ariko inzizi iziritseho nako imbi iziritseho inziza bari ikibazo gade barabizi ko dutangira gutyo yo areka bisa ariko bari warabuze ariko byo canda hari na kaskeje barimo nabikora neza fresh aka kanyaro twicanga uyu muvandimwe turi kumwe nagutumiye koko bose abantu bose barakuzi ko uri umwakteri mwiza Uyu muvandimwe mwicaranye nakubwire ibyo ashaka kuvuga kuko yavuze ati ndashaka kuzamuze na gade wa mutipe w'inshuti umuyeyezi mwagiteri mwiza wamubonye gira ikintu umubwira umwanya ni wanyu muganire gade twagiye Inshuti y'umuhesi rero namubonye oya mwana ntabwo meze umuhesi ni gade cyangwa se flank nakubonye nyine nabyifuza nifuzaga kukubona ko cyane waktinga muri iriya filime neza cyane nyine nkabikunda nyine uburi wa muntu yifuza guhura nawe amubaze se bira bintu bikorute ko hari ibintu ukora bikadutungura nyine ni muri ubwo buryo gusa nyine urumva uri yo wicaranye n'umustari nawe babaye umustari nishimiye kuba nawe na gad cyane kuvuga ngo ibintu byose hari ikintu kibaho kugira ngo wigishe cyangwa se icyo wahawe kandi ikintu ukagikora uko kiri ushaka bisa ndakwishimiye kandi nawe welcome yego no kuri murakoze kuko buriya nanjye kugukunda ntabwo ari kugukunda gusa kuko nanjye nkunda gukina movie cyane urumva rero mu ikintu cyose umuntu akunda agomba kugira umuntu afata nk'icyitegererezo buriya ngendeye ukuntu mbona waktinga neza mbese ndi umunyeshuri wawe cyangwa se nkwigiraho cyane nanjye Imana nimfasha nkagera ku rwego nk'urwo ugezeho bizanshimisha nuvuga ngo nanjye nkwifurije kugera ku rwego ruturwanjye Okay. Uravyumva gadi byari noze nkubwira ihene nziza uzayigere nziza kandi ahazakwifuza byo bitandukanye uzamufashe bakakanya yinjiye muri sinema nyarwanda arimo arashaka kuzinjira ariko ni nkawe yayinjiyemo urumva usaktinga kuki kiri hano hanze kuburyo uzakureba azavuga ati ese yabigiyemo kuri ihe mpamvu yabigiyemo kuri ibihe bisubizo uzagenda ukina iki icyubona kigushishikaje kiri ku mutima wawe umva ugomba kuzagitingamo nkuko god acting ari cyitumwe yese kandi abantu hanze bibaho nubwo atariwe ariko hanze bibaho ni ibintu bigisha bibaho buriya ibintu bya sinema ta filime buriya iyo ugiye gukina nkeka ko naguhitiramo role ukina gusa nkanjye nk'umuntu ugitangira
rore yose bashobora kumana ikina ariko mu buzima busanzwe tuba tubamo hari ibintu ubona ukabona nyine hari ibigushimisha hari ibikubabaza rero ugize amahirwe yo kugera hari ahantu basha kuba wavugira rubanda biba ari byiza cyane kuko ubasha kuvugira aba bantu batabashiye kugera imbere ya kamera rero rore yose bama gukina na ikina neza ipfa kuba irimo inyigisho ifite iyo yigisha societe nyarwanda cyane ko wenda nko muri iki gihe hari igihe ubusanga abantu bakina filime ziri mu buryo bumwe zivuga ku bintu wenda bidafite icyo bimariye abantu ariko dukeneye za filime nk'uko sinema yatangiye mu Rwanda tubona ari za filime zikurura abantu buri muntu wese abashaka kuyireba ariko nyine bigenda bihinduka bihindukana n'iterambere ariko njyewe role yose bama ariko ifite ikintu iri bwigisha abantu numva nayikina neza ya ndumva ikibi navuze uno muvarimwe afite igitekerezo wamukurikiye ibyo yavuze wabyumvise ahangaha nk'umwakteri mwiza nka gadi nk'umuntu bimazemo igihe iki gitekerezo afite kuriho byakiruta ahubwo reka mbwira abanyarwanda bakurikiye umutako TV hano hari umukinnyi hajya yitwa Mutesa Eric Eric Mutesa sharika mbabwiza ukuri mwebwe mukunda movie nyarwanda hano hari umukinnyi mu mwitege Mutesa Eric mujye kitarambiranye murabona ibi se navuga nk'ibitangaza agiye gukorera ahantu n'iki gihugu kabisa hari movie nshyashya igiye gusohoka vuba muyitegure reka dukomeze mwe mukurikirane umutako TV tuzajya mu muzabona byinshi cyane gusa mwitege uyu mukinnyi Eric ameze neza ningeze kumubona hakantu nyine umwateri mwiza cyane nani numva ndamukunze n'ibitekerezo bye yo muganiriye yumva ko afite idea n'abantu bashaka amastori uyu muntu abantu bose bafite amacano se bamuvi mushake Mutesa afite ibintu mu mutwe we kabisa afite ibintu mu mutwe we mwebwe mukurike TV mufite mamovi mufite iki Mutesa afite ibintu mu mutwe ndaza gusaba Mutesa nimba nta kibazo na kimwe yagira aze gutanga nomero ya telefoni uwo mukeneye bamushyira muri sinema uwo mukeneye wenda kubona ibyo bitandukanye yumvishe ibyakora yumvishe ibyo ashaka kuzajyamo byinshi na byinshi bigiye bitandukanye Mutesa inomero yawe wayitanga yego nayitanga nta kibazo nayiwa imero yanjye yo guhamagarwaho cyangwa se yo guhamagara ni 0784 14 54 50 71 none hiya WhatsApp ni 0784 ngo ni 80 0780 83 9952 babyumvise kabisa nyine ubwo abantu bafite cyangwa se bafite ibitekerezo byo gukora movie cyangwa se abantu bakora movie bakeneye ide kabisa welcome gade turimo turasoza njye kukubaza ibintu bitatu unsubize utabitekerejeho upfana iki na King James bimbaza umwana twese twaremye niba muhari niba umutwari kina kigeme niba muhari ari impamvu sinzira wewe inde niba muhari upfana kina kigeme sha tura kuko twese twaremye ubwo se mbaza ngo nge nawe dupfana iki oya zimpamvu abantu bose babonye nyinya babona kigeme se ku cyane cyane we murasa ufite na fuset nka kigeme se abakunzi bacu batubaza byinshi baratuma byinshi harimo mu mikubaye nyine ibyo ngibyo nzabikubwira ku kindi kiganiro tuzakora nge ndabikwemere filime yigisha noneho uba uwakingamo niye message ubuha abantu bagukurikiye abwo turi ku musozo turakuvaho tujya kwereke dusoza ya filme ya urabona nka kibo turimo kurwanya ibiyobyabwenge iyo ni message yumvikana ya kandi tunaye indi movie irimo kugenda turimo gukora kuzamura ni umuhehese od harimo inyigisho nyinshi kabisa ziri hano hanze
ziri hano hanze binariho deni biriho ariko sha muri cyo barimo umukobwa mwiza twatumeje bo arimo umukobwa mwiza harimo umukobwa mwiza wirwamagana muri kibo harimo umukobwa muri umukobwa wakinye no umuhesi yakinyemo yitwa Monique no umukinyi mwiza cyane urimo kuzamuka umeze neza yitwa Monique Lucky Monique umufata ute kuntu yactinga n'iki kintu tamwibagirwa ko kwera ko ari umu acteur mwiza n'iki kintu umuntu ukavuga turi umukobwa tu Monique sibyo kubishya ntago niraye nge mfata nka mushi deri ni nange wamuhamagaye muri movie bwa mbere na uzamubaze niyo mpamvu umufata nk'ikitegerezo haruko namubonye kashoboye uretse ko uretse muri movie n'umuntu wageragezaga n'ibintu bya mobo afite impano nyinshi cyane niyo mpamvu nagerageje kugira ngo akine movie kabisa yatangire kuri movie itanyamunsi naho twamubone tubona ko ari umuntu ushoboye ya ariko Monique ni umukinnyi mwiza uzaba umukinnyi sha w'intangarugero muri iki gihe yewana Monique damuze niba nkurikira oya mami jininya nanjye nzagukura iby'inyo zari nkuru nanjye ngire nyo ariko turagushimiye cyane gadi twizere ko ntitwajya gukenera uzaboneka Erika turimo turasoza tunagusorezaho ni ubuhe butumwa wageza ku bantu bari bagukurikiye muri rusange ubutumwa nageza ku bantu bari bankurikiye ni amahirwe n'umugisha kuba televiziyo ni ye Mutako TV ni amahirwe n'umugisha kuba natumiwe ku Mutako TV abawureba bose saluti ndabashoje ikindi wenda ndi kurebwa n'abantu benshi bakomeye abantu bari kureba Mutako TV murabicyubahiro turabakunda cyane ikindi nkuko nabivuze ndashaka kwinjira muri sinema nyarwanda mari shimwe ko nagezemo ariko umuntu abakeneye ubufasha butandukanye abari ufite filime akeneyemo abaktingamo ndahari kandi ninjye ubakeneye cyane kurutwo munyeneye rero ndabashimiye mwese kandi ndabakunda mbashishikariza nyine gukurikira Mutako TV urakoze reke ijambo rimwe twihuta warajya kutubwira ijambo rimwe nuko bagushukishije ibiryo mpane gute kugira ngo uzase wowe ni gute uzakora ibiganiro muri resitora makati ya kurya Eka ijambo rimwe nziza cyane banza ukurikirane umuhoyeso oje ukore subscribe kabisa banyarwanda banyarwanda mudushyigikire turimo gukora kugira ngo mudukurikirane mu ruhuke mu mutwe natwe ni mukande kuri subscribe ndetse ku Mutako TV nabonye ko aticaye ewa nakora subscribe n'ukuri cyaba yabereye yote siyakuri mu kazi nawe ni bagushyigikira ukanda ku ewa subscribe like share and like share asangiza abandi urakoze cyane ewa ndabashimiye cyane turamugara mu misi imbere mu kindi kiganiro n'ibizishobokera tuzamuhuza n'uwo mukobwa mwiza cyane nanone batubwire bimwe na bimwe muri filime ajya kujyamo batubwire se kuba ajya kugaragara muri filime yindi umuhesi oji bari muri kibo series bizagenda bite hazakumuriro mbagije ibiteka nyine twa isaka manager subscribe like share ni comment ku Mutako TV salute